Nose telefone irava hehe? Nyinyishyure, urumva? Telefone. Igihe nahereye ntabwo ari Aje- vuba sha. Oya, waratinze. Ntabwo ari vuba. Nibwo nkutegereje, wanze kunyisha bibiri byanjye. Aciye iminsi ingahe? None Aciye se iminsi ingahe? uranshaka iki? Aciye iminsi ingahe? Hmm? Aciye iminsi ingahe? Icyumweru. Icyumweru. Mm. Icyumweru. Mm. Ne, gira vuba sha, gira vuba, gira vuba. Ntayo mfite noneho. Eh, genda tubonane njyewe. Ntarebe nyine Genda wabona ubu. tubonane njyewe, genda tubonane. Ubwo se uranyereka ayo Ngenda matusha? tubonane. Oya, oya, ubwo se uranyereka amatusha? Urabizi, urabizi, oya, urabizi, turanagwana. Eh, turwana se? Turanagwana. Fungisha. Ko tandenze ivi se, igende. Eka reka sha. Aya, genda se ubundi, ariko se ubundi Ariko se bati tuganire, tuganire. Eh, buriya se ubundi nkawe koko nzije. Aga wundi mo amafaranga yanjye. Oya, bibiri byanjye. Uzana turebe, zana turebe, zana turebe, ndahita nyigusubiza, zana ndahita nyigusubiza. Bati mbaye nkuramo simukadi nyine. Eh, nkuramo Ariko simukadi. urahita uyinsubiza. Eh, buriya se wowe wari wumvishe n'utuntu turiho? Ndahita nkukubita ino nkoni kabisa. Ntabwo wari watwumvishije. Ngaho gira ukora ibiti. Buriya rero uretse nkuremo simukadi ariko. Halo? Eh. Nyoreza bya bihumbi yankajije reka data. Nyine yambujije amahwemo, none se go barimo bashaka 2000 bye, none yantwaye n'ingofero na telefone. Eh. Ehe. Gira vuba nyine, gira vuba uze umusange, aravuze ngo araje, araje. Abonye. Aravuze ngo araje Ni rwose. akagambane Ih, nari nabikubwiye njyewe. Wanjye ko ni akagambane. Nabona nabikubwiye njyewe, njye nari nabikubwiye, ahubwo nyine twegerane, twegerane umubwire. 2000 si 2000, nyuma nyine n'ingofero yanjye nyine njyewe tuba twabyemeranyije. Ingofero yawe ntabwo ari iyanjye, iyi ngiyi waratoraguye hariya hirya mu ntuza. Mana we, mana we, ubwo se wowe ntutangiye kunsebya? Ahubwo weho. Ubuse nijya gutereta umukobwa, ingofero yanjye urayijyanye, inkweto zo dore kadata ni shyashya, urayibona, mvuye kuzigura ejo bundi. Eh? Noneho turi bubigenze bitera? Mujye mubyihorera. Eh, tujye tubyihorera. Mm. Kandi waguhamagara polisi, ibikagashyo ufite, amakagashyo yashira. Nose ko Dore ngiyi. kandi bategereze ko bohereza. Eh, Ese eh, arakohereza bingahe? Nanyereza 8500. Eh, harya uyobewe yuko kuri Radiyo Rwanda hagiye agakuru? Kameze ute? Eh, kisanzure mubyeyi. Eh. Urakumva? Aya. Aka rwose kazatuma nirukana umugore pe. Aya, genda, umugore asamwirukanye, ubundi wowe uriya mugore ubundi uzamushobora ko ari nk'igisambo. Ariko se man, wagwa wa mukobwa nkaho umugore wanjye avuka byagenda bite? Ariko se we, reka ujye umanza unande. Ubukene bwarankubise, singira hepfo na ruguru, hanyuma ukambwira abagore. Nagufasha burya rero njyewe, ubona ko nakize njyewe. Ngaho se. Njye narakize buriya, buriya mfite amamodoka ari mu muhanda aheneye ngeza Ndabona nyine. warazanye isonzo nk'iry'inkoko, niyo mpamvu wabura ubutanyigamba hose. Eh, buriya pe nuko naziriye cyane. Ariko nakubonye ushaka kunyambura, nyishyura yanjye. Ntawe W'inyibagiza. nshaka kwambara, ubusa niwambaye. Hmm? Ubu niwambaye ra? Urajya mu mwishyure. Aha, dore ndabona, dore ahamagaye, reka mwitabe. Eh, turi kumwe. Bakumwohereza nk'3000 nyine. Eh, turaranakubye. Arambwiye ngo ube wihanganye nyuma y'iminota 50. Urumva ko ari nk'isaha yose nyine nyine. Nyuma y'iminota 50. Ariko mbabarira. Wowe wagira urebe. Reba icyangwa uriho. Eh, baba we. Reba agakuntu uba wambaye. Eh. None ureba zino nkweto uburyo uba Ariko wambaye. ndizere mvuye no Uba kudodesha. wafunze. Mvuye no kudodesha mu imashini, dore ejo bundi. Yewe Dore. nyagasani mana yanjye, ariko reba ngiyewe do akantuza agashati kancikiyeho, reba. Reba ahanga agashati kancikiyeho, ubu ngubu warangiza gukambara nabi, reba ahangaha ngiye ukuntu nabaye. Oya. Warangiza weho, reba ukuntu wowe uba wambaye. Kuramo uyu mupira nambaye. Eh, umupira se. Kuramo uyu mupira Uretse, nambaye. uretse, uretse. Umupira niwo ushaka. Reka nguhe. Kuri urabizi. Nungutse agatekerezo. Mbaza ati naka. Agatekerezo wabuze amafaranga. Wabaye urangije bora zanjye nk'ikintu. Eh, arambwira ati ageze ku misigiti hamwe nyine kwa Nuze kwa Karori ku irembo. Eh, araje yinzaniye. Abanjye rero buriya nkunda n'indirimbo rero. Eh, kizigenza vuno si umuzi. Kizigenza vuno. Udashaka utamwishinga. Uyu nguyu ni umuhungu wanjye. Uyu ni umuhungu wanjye. Utamubwira ngo ayamereze se? Eh, umuhungu wanjye nakubwiye ngo n'amamodoka arimo ahenengeza mu muhanda. Reka data. Eh, Hanjye ariko rwose ngewe wininza, ndimo ugenda ashaka kugenda, ngewe rwose wininza. Bashaka Ngewe kugenda. ndimo ndashaka kugenda. Bawe, mana, Oya, mana wininza. we. Mereza nimba yakohereje, nimba atayakohereje mbwire nigendere. Bimeze bitera? Mani narebe mama. Nanjye se agafone kanjye byagenze bite? Nanjye kwa agafone kanjye. Agafone kawe se? Yewe telefone nanjye uwo munsi naragiye. Cya gihe sinzabona nukanye mu rutoki katakara hasi. Abantu barakanye. Ubwo muhuru batuza bizashoboka. Nawe nguzanye n'amafaranga yawe. Nawe nguzanye n'amafaranga yawe. None se nyine ngiye baranyirukanka, urabona ko abari nk'impanuka tuba turi abantu b'inshuti. Baranyirukankanye nyine nayo gatakara mu zino za ruguru y'inzu. Abo gusa impanuka wabimbwira njyewe. Nahuye n'ibisambo hariya haraguru byarakanyatse. Oya we ibyo ntabwo byashoboka. Nyine nyine ndarenzaho 5 bya 2000. Namwe 5. Biri hehe se? Njye rwose ndayifite ngiyi no mu mufuka. Shamane telefone ya mane yaragiye. Ahubwo wereka wowe twiyunge. Unge ngati wenda karaga telefone kari kakwiriye angahe? Wenda tukagure. Uzane n'ibyo 5 tujye kuri uwo musoro. Shamba na hindosha. Ayo magambo yawe adafatika utana n'umuntu karibu. Bose binishoboka. Ugomba kuyinyishyura rwose. Phone yanjye ugomba yinyishyura. Nose telefone irava he? Nyinyishyure. Urumva? Telefone igihe nahereye ntabwo ari kubasha. Oya waratinze. Nibwo nkutegereje wanze kunyisha 2 byanjye. Aciye iminsi ingahe? Icyumweru. Byafasha byafasha. Nayo mfite none. Ngenda tubonane njyewe. Nari nyine hano tubonane njyewe, ngenda tubonane. Ubwo se uranyereka amatusha. Oya. Oya, ubwo se uranyereka amatusha. Urabizi. Oya, urabizi. Turanagwana. Turarwana se. Turanarwana. Oya turarwana. Turarwana. Oyaho ubuza n'ibintu byazo zanjye. Urashaka iki se? Oya.